ndifuza rero gukomeza mbabwira ko mugomba gukoresha ibimera kandi mugakunda inama z'abagorozi barimo bagenda baduha kubera ko ni ingenzi. Urebye aya mavuta ukareba n'isabune ni ibintu twavuga ngo biravukana cyangwa se biruzuzanya, sibyo? Biruzuzanya. Iyi sabune aya mavuta ni isabune, ni ibintu byiza cyane kubikoresha ku ruhu rwawe, cyane nko muri rino zuba byagufasha. Ni gute ushobora kuvanga bino bintu bikakuviramo amavuta cyangwa se bikakuviramo isabune? Niyo mpamvu nyamabwira ngo ugiye kubivanga bisaba iminsi 5. Tanga komande mbere y'iminsi 2, urumva 3, mbere y'iminsi 3, hanyuma nanjye nkayimarana iminsi 2 yose hamwe ikaba iminsi 5. Rero nagira ngo mbabwire ngo nimugerageze mukoresha amavuta y'ibimera kuko niho uruhu rwawe ruzamera neza. Koresha amavuta ava ku bimera by'iwacu utazigera unabura, kubera ko ibyo dukura hanze n'ahandi hari igihe usanga bije ubushobozi ntabwo ariko ukabibura. Nagira ngo rero mubashishikarize gukoresha iby'iwacu kandi ni ingirakamaro. Ndasaba rero ababyeyi cyangwa se abandi bantu bakuru mufite abana bato birwara gukina agapira ku muhanda cyangwa se n'ahandi, iri zuba riragusaturira umwana amaguru. Rero ngwino tuguha amavuta meza akozwe mu gikakarubamba cyangwa se harimo n'umugombe na gombo. Ni amavuta meza cyane. Ikindi ku bakunzi banjye rero ngiye kubakorera amavuta yandi meza nayo arwana agerageza kurwanya ibiheri mu kanya, ibirayi, umuceri na gombo. Ubundi glycerine yanjye mfunguza ayo mavuta ni gombo, wa mushongi wa gombo niwo mfunguza ayo mavuta akaba